kuba naragize amahirwe yo kuvukira ku babyeyi b'abakirisitu bakambatirisha nkiri uruhinja, kiliziya ikandera mu gihe runaka bakavuga bati uyu muntu ageze igihe cyo kuba yahabwa amasakaramentu, nkamenya gusaba penetensiya, nkamenya guhabwa ukarisitiya, igihe kikagera bakavuga bati noneho uyu muntu reka tumukomeze nawe atangereye imbuto mu bandi, impumuro ye nayo itangirirwe neza, abayoboke ba kirisitu nabo baze. Hariho umwana babajije bati tugiye ari umuneke no kuguha umunyenga ku igare urahitamo iki? Mwana arasubiza ati ariko buriya ngiye nshobora kurya umuneke nicaye ku igare ndi kurya umunyenga. None se umugore wanjye na kiliziya ko byaba bidatandukanye? Inshuti bakunzi ba Emi Pro Media, abakunzi b'umubyeyi wacu kiliziya, ari nayo operating system dukoreramo aho muri hose, abari mu Rwanda mu madiyoseze atandukanye ndetse n'amaparuwasi n'abari muri diaspora, Kristo Yezu akuzwe. Cyane cyane abarundi, abo n'abarundi kazi ndabasuhuje, ndabizi ino shene murayikunda cyane. Ni muri Canada, muri Amerika, mu Faransa, mu Bubiligi, mwese ndababona. Gahunda no kutabatenguha, ariko mbere na mbere ndabashimiye ko twujuje abasubscribers 100,000 ejo ku munsi w'ejo hashize. Mukomeze tuzagire miliyoni. Byose tubikore nyine kugira ngo mu rwego rwo gukomeza kwamamaza inkuru nziza, gukora ubutumwa. Rero kuri uyu munsi ndi kumwe n'umusore mwiza cyane, nizere ko abakobwa bari kubibona. Nizere ko abakobwa bari kubibona ko ari umusore mwiza turi kumwe. Ubundi kugira ubone umutipe usa gutya biragorana cyane, ntago ari benshi. Ndi gukabya. Ubundi abasore akenshi baba basa nanjye. Basa nanjye. Rero reka noye kwenda kumuvuga we yivuge, tuguhaye umwanya wa. Marakoze cyane. Banje kubasuhuza abakurikiye Emi Pro Media, ndibaza ko ariko yitwa. Ego. Rero Kristo Yezu akuzwe. Teka ryose. Twa Kamana Jacques Marius, yo ndi muri muzika nkaba nkunda gukoresha Marius Bizo. Nkaba rero ndi umuhanzi ukunda Imana n'abantu, by'umwihariko mu kirisitu nyine gatolika. Ushobora no kuririmba nyine n'indirimbo zijyanye no guhimbaza Imana muri kiliziya gatolika. Nibazo ko ari ibyo. Kwari ibyo uri umuhanzi gatolika. Umuhanzi gatolika bivuga iki? Bivuga iki? Kuko iyo uvuze gatolika baba bivuze ko ubwo wa specifyinze ubwo hari n'abahanzi batari gatolika. Bo katolike bikunze kuvuga universel. Universel. Bo ndo umuhanzi gatolika no kuvuga ko indirimbo nkora zigenda zigera zihurira no kwemera kwa kiliziya gatolika. Okay, rero gutyo ntago twibwiye neza kugira ngo abantu nyine bo kuri ino shene ikurikirwa n'abantu bazi ubwenge, bakunda n'abantu bazi ubwenge. Kandi nawe ndabizi ko uzi ubwenge n'umuhanga, ndagira ngo bibwire neza bakumenye, batagira ngo umuntu wese ubonetse uvuge CV. Bo CV rero sinzi aho natangirira. Sinzi n'uburyo nshobora gutangira, ariko ubundi amazina nayavuze. Sinzi ko biri ngo kumvuga ngo navutse iki gihe, ubundi niko bigenda ukavuga uti navutse iki gihe, nkomeza niga ibi ngira gutya. Icyo mperaho ndi umukirisitu gatolika wabatijwe, ngahabwa n'andi masakaramentu yose yibanze. Akaba wenda harasigaye cyangwa se hari risigaye nare nahabwa. Hasigaye angahe ayahe? Hariho abiri umuntu ahitamo rimwe, ubusaseredoti cyangwa ugushyingirwa. Ubusaseredoti bwo rero ntiburimo.
no gushyingirwa nabyo ni ukubitegereza umuntu akazareba ko igihe cyabyo cyagera. Hanyuma rero ikindi sinzi ibindi navuga mu buryo bwo kubibwira ni background by'amasomo hano simbizi mboneize Petit Seminaire Saint Aloys ya Cyangugu ubu iri Rusizi, nyuma nize na Grand Seminaire imyaka wenda na itari mike 8 ga philosophie na théologie. Grand Seminaire ubwo bivuze iki? Grand Seminaire ni ahantu abantu bazigurira Imana bitoreza. Nyuma yaho rero inzira irahinduka, ndongera njya no mu yindi kariyeri iri medicale mu buryo nize biomedical laboratory science, akaba ari nabyo mu by'ukuri nshojemo muri kaminuza y'u Rwanda. Uri muganga ndi muri field yo kwa muganga. Reka tubibwira abantu neza biriya bintu bavuze BLS biomedical laboratory science. Inshuti bakunze bayi muri Pro Media bano ni babandi kwa muganga iyo ugiye gutanga ibizami ibizami mwese murabizi, amaraso n'ibindi byose ngaba nibo babisimwe nibyo ngibyo. Ugiye kwa docteur nyine akakubwira ati genda utange ibi bizami, ubwo njyewe niho duhura. Niho muhita buhura. Niho duhura. Nta muntu abenshi barabizi keretse utaragiye kwa muganga. Hanyuma rero nkaba nabyo ari byo nshojemo. Subu ntibihagije ra background academic no kwemeza. Academic. Bose kuvuze ko wize mu seminari nkuru. Ukaba seminari nkuru harya sutubwe ngo niho ngo abapadiri bitoreza n'ibiki. None se ubwo witoje we kuba umuganga mu seminari nkuru? Boy, inzira z'Imana ziranyuranye. Hariho igihe ibyo wifuza atari by'Imana iguha. Imana ni iturebera ibyo dukeneye. Kugeza ubu rero nkaba iyo nzira kuba umusaseredoti Nyagasani yarifuje ko ntayikomeza ngafata indi, cyangwa se n'ubundi sinamenya uko Nyagasani abishaka. Kingenze no ko wemera kumukorera ukamukurikira. Ni ukuvuga Nyagasani yanze kuba padiri aguhitiramo kukugira umuganga. Nabyo birashoboka. Ibyo ari byo byose bifite aho bihuriye no gukiza. Ubwo yabonye gukiza roho nabigirira ubushobozi buke, aravuga ati basi genda urebe ko nibura wabasha kugira uruhare mu kugira ngo imibiri y'abantu nayo igubwe neza. Nibaza rero ko nabyo atari bibi. Ariko uzi ko ari byo, hari akantu kuvuga ngo mens sano in corpore sano, ingo nzima mu mubiri muzima. No kuvuga hari n'undi mu filozofe witwa Socrate, ngo mama we ngo yari umuganga ngo abyaza. Ura ibintu byo kubyara nawe urabizi, ngo nawe waravutse kuko nawe ntago wamanutse mu ijuru. None we aravuga ngo mama wanjye n'umubyaza abyaza abantu abandi, ngenge kujya mbabyaza ukuri kugize fera kushera ferite. Nzajya mbabyaza ukuri akoresheje mayetika. Ubwo Nyagasani rero kubera ko urabona bino twiga mu ntuza ngo byo gukonvertisa kwa kundi ngo guhindura, gafata ibintu biri muri decimetero kibe ukabinduramo ngo ibintu by'amaritiro n'ibiki. Yafashe n'ubundi n'ubutumwa bumwe ugikora ni ugukiza. Wari kujya ukiza roho none ukizi. No gukiza abantu ibintu byo burwaye mu mubiri. Nibyo. Wiwi abadukurikiye bari kumva rero ko tugiye kuganira n'umuntu z'ubwenge. Urumva umuntu wize mu seminari imyaka katwumviye mu seminari ntoya 6, mu seminari nkuru 8 ni 14, 6 yo muri primaire igahita iba 20, akiga no muri kaminuza y'u Rwanda imyaka 4, ubwo ihisiba 24. Ubwo afite diplome yo muri kaminuza y'u Rwanda, afite harya iyo urangije philosophy sibagwa diplome. Nabo barayiguha. Ndazifite. Donc ufite bachelor's degree muri philosophy, kandi ngo batanga diplome iri internationale yasinyweho na Papa. Ubu urayifite. Ni baccalauréat canonique yo muri Université Urbanienne y'i Roma. Bien. Si nuko nyine bimeze. Ukagira niya kaminuza y'u Rwanda. Uri umukire. Myinshi
niyo mu mashuri. ni ukuvuga wa mugani imyaka umaze ku isi imyinshi niyo wamaze uri kwiga. Urumva 24 ni ukubara isigaye, kuko tuvuge ko ufite ubundi ndi kubona ukiri muto ufite nka 27. Reka tubyihorera ibyo ngibyo. N'ubundi icy'ingenzi ntabwo ari ukuba umuntu yarize amashuri menshi, ahubwo icy'ingenzi ni cyo ayo mashuri akumariye, anamariye sosiyete. Nibaza ko ari byo by'ingenzi. Katurebe icyo azatumarira, icyo azamarira sosiyete. Nibaza ko ari byo byiza. Mari nyine urumva nk'umuntu wize mu seminari imyaka myinshi 6 yo muri petit seminaire n'indi 8, ubwo ni 14. Kubaho kubana n'abandi muri no societe ntago byakugoye muri no societe isanzwe yo hanze? Ahubwo mbaye ari ngewe udashoboye kubana n'abantu byaba bigoye, kuko waramaze igihe kinini ubana n'Imana, ukaba warize imigenzo myiza yose ijyanye n'ubusabanyiramana. Nibaza yuko kubana n'Imana atari byo byoroshye kurusha kubana n'abantu. Kubana n'abantu, warigeze kubana n'Imana no kubana n'abantu nabyo birashoboka. Icy'ingenzi nabonye mu kubana n'abantu no kugira discipline, kandi ukabinyangamugayo. Ntabwo byangoye rwose, kandi kugeza ubu nibaza ko nta bantu turagirana ibibazo byinshi bihambaye. Ntabwo byangoye. Wow, uvuze akantu keza cyane. Kubana n'Imana nibyo bikomeye kurusha kubana n'abantu. Uzi ko ari byo, hari ibintu njya numva ngo umwepiskopi ngo ntabwo ushobora kuba umwepiskopi utabonesha amaso, ubwo ni Yezu n'ubonesha amaso byarakunaniye. No kuvuga washoboye kuba uwo ngo utagaragara, ubwo abagaragara bo deja ubwo wabubashye. Abepiskopi hariho abantu navuga ko Imana yahaye ububasha bwo kuba bayihagararira mu bantu. Reka bari ko mbivuga rero, abo bantu rero kububaha wubashye n'uwo batumye. Nibaza ko ari nabyo twari dukwiye kuzasezerana, kububaha. N'abazabasimbura bose. Mari, iyo mbonye umuntu wize mu seminari cyane akagera no mu seminari nkuru, hari mpita nifuza yenda kugira ibyo namubaza. Ko mbariza n'abandi nk'ubu mu Rwanda hari amakuru ari kuvuga yuko dufite umwepiskopi mushya wa diocese ya Butare. Bivuze iki? Yego, Jean Bosco. Bivuze iki kuri wowe nk'umuntu w'umukristo gatolika kandi wize no mu seminari nkuru? Mu by'ukuri ni ibintu byiza cyane, ko tugiye kugira umushumba. Rero nk'umuntu wize mu seminari nzi icyo ibyo ngibyo bivuze, kuba mudafite umushumba. Urabizi nyine, uretse ko nyine Kiliziya ifite uburyo yubatse, ntabwo icyo cyuho gishobora kugaragara. Ariko kuba abantu bafite umushumba wabo ni byiza cyane kurushaho. Iyo nkuru narayumvise kandi ni nziza. Twibaza ko bikwiye ko tubyishimira kandi tukabyubaha. Ese ubwo watubwiye ukuntu yenda tuvuge umwepiskopi, tuvuga ngo umwepiskopi, ngo umupadiri, umusaseridoti, ngo umudiyakoni, ngo umufaratiri, ibyo bintu bitandukaniye he, bihuriye he, bisobanuye iki? Umufaratiri we sinzi wenda uburyo umushyize muri ibyo byiciro, ariko ubundi umuntu wese uri mu nzira yo kwiyegurira Imana twabitaga abafaratiri cyangwa se abafurere, kubera yuko ayo magambo yombi n'ubundi asobanura kimwe. Hanyuma rero watangira guhabwa ibice by'isakaramento ry'ubusaseredoti. Ubwo ndavuga ubudiyakoni ni igice cya mbere cy'ubusaseredoti, hakaza rero n'igice cya kabiri cy'ubusaseredoti nacyo, hakaza nanone n'ikindi gice cya gatatu cy'ubwepiskopi. Rero ubudiyakoni ni igice cya mbere cy'ubusaseredoti nk'uko maze kubivuga. Hari imirimo runaka igenewe umudiyakoni, hakaba n'indi mirimo runaka igenewe umupadiri
iri mu cyiciro cya kabiri cy'ubusaserdoti. Hakaba n'indi mirimo yihariye igenewe umwepiskopi, by'umwihariko kuyobora nka za nshingano 3: kuyobora, kwigisha no gutagatifuza. Nibaza ko umwepiskopi iri kuri icyo gihande cyane cyane cyo kuyobora. Rero buri wese afite inshingano ze bijyanye n'urwego nyine rw'ubusaserdote ariho. Nibaza ko ari icyo navuga. Ubwo ni ukuvuga n'umwepiskopi nawe ni umusaserdote? Umwepiskopi ni umusaserdote we, kubera ko ni umusaserdote atorwa mu basaserdote, atorwa mu bapadiri. Hanyuma rero agahabwa inshingano zihariye zo kuyobora kiliziya. Wow, abantu benshi ntabwo ibyo bintu bari babisobanukiwe. Yego. Dutangira tubwiye ko uri n'umunyamuziki, ibintu byawe by'umuziki nanjye ndabizi ubwanjye ko hari indirimbo wagiye ukora nyinshi cyane. Ukimara kuva mu byo kwiyimana, mu by'igipadiri, mbere y'uko wenda tubivugaho, si ubundi kubera iki wavuyemo? Natangiye mbivugaho ndavuga nti inzira z'Imana ziranyuranye. Hariho igihe wowe ibyo uba wifuza ataba ari byo Nyagasani aba kwifuzaho. Nkurikije rero urugendo rwanjye nuko rwagenze, ubwo nyine nisanze iyo nzira itakiri iyanjye, ntangira iyindi. Impamvu umuntu yatanga izo arizo zose sinzi uburemere zishobora kugira, ariko naho ndi nibaza ko naho ari Nyagasani wahambitiyemo kandi numva mpishimiye. Ubwo waje gukomereza ubutumwa naje indi miryango? Ubutumwa indi nk'umurayiki. None se umuziki bimeze bite? Warakwamye, warazimye? Kera waduhaga indirimbo buri cyumweru, none tukizibona. Nibaza ko nageze igihe cyo gukora cyane umuziki. Nyuma ho gato ngitangira nagerageje kubihuza no kwiga, mbona birakunda, ariko amasomo aza kuba menshi yenda no kundusha imbaraga. Ndavuga nti rifoke mbanza nkamesa kamwe, mbanze nkurikira amasomo neza hatagira ibiri buze kubangama. Hanyuma rero amasomo nabona nayo agiye ku ruhande, nkaba nazareba uburyo ki noneho nongera gusubira mu muziki nkuhuza n'imirimo nzaba narigiye gukora. Nkaba nibaza rero yuko icyo gice cy'amasomo nacyo, nubwo nta muntu ujya usoza kwiga n'ubundi nshobora gukomeza kwiga, ariko nibura ubu ngubu nshobora kugira uburyo kimbihuza n'umwuga nzaba mfite cyangwa maze kwitoreza kuzakora. Bikaba byakoroha kurusha uko nari bubihuze no kwiga. Nkaba mboneyeho rwose no kubwira n'abantu bankurikiraga, sinzi ko muri kiliziya tuvuga abafana, ariko nzi ko hari abantu bankundaga cyane, ko n'ubundi ngiye kongera kugaruka muri muzika. Ubwo rero wahita ubwira n'abantu, nge ndifuza inshuti bakunze ba Emi Pro Media, abakunzi banjye, abarundi kazi, abarundi muri Amerika, muri Canada n'ahandi hose, mu Faransa hose, Burayi nyine yo, ndifuza ko Marius twamuremera. Mwese mujye kuri YouTube murebe YouTube channel yitwa gute? Yitwa Marius Bison. Wa magani rwose abantu bayikurikire, bakore subscribe. Hariho n'ibihangano byinshi, nubwo haba nta bindi bishyashya mpise nshyiraho, nubwo nabyo biriho, ariko hari ibihangano byinshi umuntu yaba nakurikira mu gihe mbere yuko wenda nshyiraho ibindi. Ndabyumva. Nizere ko bagiye kunyumvira abantu bose 100 mfite. Ibihumbi 100 mfite rwose. Subscribers basi mwihangane, basi nk'ibihumbi 20 basi mujye kwa Marius. Ubundi ndabategereje. Nyine ukuntu babimeze ubundi ni nko kurahura. Iyo umuntu urahuye umuriro ntabwo ubuhombye, uguhaye ntabwo abahombye, kuko arakomeza akawugumana nawe ukawugira. Rero mujye tumuteze imbere, kuko n'ubundi ibintu nawe afiteho ni ubutumwa nyine, ni indirimbo nziza. Yambwiye ko agiye kujya ashyiraho n'amafilime mu minsi iri imbere, ariko ajyanye n'ubutumwa bwacu nk'abakatolike, inkuru nziza n'ibintu by'ibiganiro. Rwose mujyeyo, nk'ibihumbi fenti mwimukire yo mumbabarire, ndabibasabye. Mariyo, nabonye hari abadamu mujya muririmbana beza. Ubwo se bivuze ko utagikora umuziki ku giti cyawe, ko yenda hari groupe mwashinze? Icyo kibazo abantu benshi bakunze kujya bakimbaza.
nakomeje kujya nkora umuziki njyenyine n'ubu ngubu, ariko n'ubundi ibihangano ndabikora, ariko nkavuga ntibira hano umuntu ashyizemo aya majwi bishobora kuryoha. Nubwo buryo dukomeza tugenda dukoranamo, tukaba tugikomeza kureba niba wenda twakora group ihamye, cyari kugenda tureba niba bishoboka, cyangwa se nubwo wenda biramutse bitanakunze bitambuza gukomeza gukora ku muziki. Ndawukunda n'ubundi sinzareka kwandika indirimbo nzi neza ko mukunda n'ubundi. Ariko kugeza ubu ntabwo iraba group ihamye navuga ngo ni group ihamye izahora ikorana. Ariko njyewe umuziki sinzareka kuwukora. Wow, ni byiza. Ubwo turanabasuhuje abo mujya mukorana, harimo Areta cyane, Areta wo muri Kise, Alice na Pasi. Bose ndabasuhuje aho bari babone ko ni batatu gusa. Ni batatu. Nibyo ari nibyo ndabyibutse. Tukaboneraho no gusuza Inyange za Mariya, nakorera Inyange za Mariya dukunda cyane. Ejo bundi twumvise ko banavuguruye bavuguruye ubuyobozi bwayo, nabo ndabasuhuje. Bafite komite nshyashya tuzayoboka. Twaranabishimiye, hari baherutse gukora concert nziza cyane. Nziza rwose, c'était impeccable. Bakora n'indirimbo iratwika, niyo korali ya mbere yakoze indirimbo igira views kundusha nanjye na All Star iraturusha ku munsi, bagize 100,000, nanjye ntabwo ndabyuzuza na rimwe. Nanjye narabibonye mbona birashimishije cyane. Nge views nyinshi nagize ni 40 ku munsi, bo bagize 100 hafi na 10. Mufite abantu benshi babakurikiye. Niko bimeze. Mari, ubwo rero yenda umuntu wize mu seminari rero kugera mu nkuru, hari ibindi bintu umuntu yakwifuza kumubazaho. Hari nk'ibibazo bitwugarije byugarije kiliziya nyine muri rusange, umubyeyi wacu. Hari akantu papa aherutse kuvugaho ku bintu, urabona biriya bintu bya climate change, imihindagurikire y'ikirere. Hari ikiganiro yakoze, ariko na article ariko ntibuka neza uko yitwa, ariko yenda message kuko narabisomye ndabizi. Yaravugaga ati inzu yacu, isi ni inzu twese dutuyemo nyine, tugomba guproteja n'ibiki byose nyine. Hari ibibazo donc byugarije kiliziya, ariko cyane cyane iyi nzu yacu, notre planète la terre. Ariko byende ibyo ntibiturira tuvuge kuri kiliziya. Harimo climate change na kiliziya, urumva niba turi muri iyo nzu twese biratureba. Harimo ubutinganyi, abapadiri benshi bari no kubivamo, ujya ubibona. Ni ibyo bya homosexuality, ubwo nibyo by'ubutinganyi n'ibiki byose. Wowe ubibona wabivugaho iki nk'umuntu wamaze icyo gihe cyose uriyo, ukaba waranabivuyemo uri hanze ahangaha? Noneho rero icyo kibazo ndi kumva kirimo ibintu byinshi. Climate change, icyo ndi buvugeho muri ibyo ngibyo ni iki mu by'ukuri? Ni ibyo bibazo byugarije cyane tuvuge ku cy'ubutinganyi. Iby'ubutinganyi. Ibyo rero by'ubutinganyi, nibaza yuko nk'umuntu wenda wagiye ukunda kwitegereza, habaho igihe umuntu aba yaragize atya agakora ubushakashatsi ku kintu runaka, ukaba wagira ikintu uvuga uhereye kuri de preuve tangible zifatika, mbese ibimenyetso bigaragara, uvuga uti dore ibi ngibi ndabivuga mpereye kuri ibi. Nkurikije rero ibyo mazemo iminsi, ntabwo nigeze mbona umwanya wo gukora ubushakashatsi bwimbitse ku bijyanye n'ubutinganyi. Icyakora nzi ko iyo reality hari, ndayumva muri social media bavuga bati hariho ubutinganyi, papa yagize atya bivugaho gutya, abantu runaka babivutseho gutya. Ariko nkaba mu by'ukuri ngewe nkanjye ubwanjye nta bushakashatsi bwimbitse nari nabikorera. Niyo mpamvu rero n'amakuru nshobora kubitangaho ashobora kugira aho agarukira, kandi nkaba nta kwizeza abadukurikiye ko yagira icyo abamarira cyane. Rero uvuze nk'umufilozofe by'ubutinganyi, sinzi niba ushaka ko mbivuga nkanjye ubwanjye, ariko amakuru abandi babivuzeho yo ntayo mfite. Ntayo ufite. Mariyo, ubwo Mariyo mu gihe nk'umukristu gatolika, ukaba uri na muganga, ukaba ni igiki ubwo tugiye muri divere, ni igiki ikintu cyagushimishije mu bukristu bwawe
kurusha ibindi byose, ibintu byose byagushimishije, ikintu cyagushimishije kurusha ibindi byose ni iki mu bukirisitu? Mu bukirisitu bwanjye ikintu cyanshimishije mu by'ukuri ni ukwitwa umukirisitu. Sinzi uburyo ndi bubigusobanurire, ariko kwitwa umukirisitu, kuba mfite iyo identity. Umunsi umwe nigeze mbyuka nibaza ko nari ndi i Remera ubwo twigaga, nzindukira mu kiliziya, nitegereza neza neza uburyo umusaseredoti yabyutse, yibaza igihe cyose namaze numva misa, ariko ejo bundi nibwo nabitekerejeho cyane. Akaba yaduteguriye inyigisho nziza n'ibindi bintu byose bigenewe umukirisitu waje gusenga. Uwo mukirisitu akaza gusenga agataha kandi yumva yishimye. Kuba hariho abantu bashinzwe kwita kuri roho z'abakirisitu, babagenera ijambo ry'Imana rya buri munsi, noneho nanjye nkaba mfite uruhare ku kugenerwa ibyo bikorwa byiza kubera ko ndi umukirisitu. Kwitwa umukirisitu cyangwa kuba umukirisitu ntiriwe nanajya kure, ni ibintu bima identite, ku buryo naho nanyura hose ibyo bintu bigomba kundanga. Abantu bakaba bavuga bati uyu muntu ni umukirisitu. Hari urwego runaka n'umuntu ukubonye bimuha kukugirira icyizere. Kandi nibaza yuko kugeza igihango cyo kuba abakirisitu tutaragitatira. Yego intege nke zibaho simbihakanye, ariko nibura uwo murongo wo kutugarura tugakomeza gukurikirana gasani. Nibaza rero yuko kuba ndi umukirisitu ubwabyo birahagije. Ngiye kuvuga izindi detaye naba mbeshye. Hari ibintu byinshi ngenewe byiza bituruka ku kuba ndi umukirisitu. Ukesha, hari akantu bajya bavuga iyo bari gutanga isakaramento ryo gushyingirwa, ngo harya n'ibyishimo ngo mukesha umubano w'abashakanye. Hari n'indimbo bibamo, niba ari ibyishimo nabyibagiwe, ariko donc nawe hari nk'ibyishimo ukesha kuba uri umukristo cyangwa ingabire ubikesha. Hari igihe mperutse kujya ahantu batanga umunezero mukesha umubano w'abashakanye. Ariko hari n'igihe hari nk'inuzi ibyago, hari bamwe batarimva umunezero, batavuga ngo hari umunezero dukesha umubano w'abashakanye, ahubwo ibyago n'amakuba dukesha kuba twarashakanye nabyo biba. Hariho bajya bavuga bati mariage yabaye réussi, yagenze neza, ni ijuru ubwaryo, c'est le ciel. Ariko niyabaye mbi bigakabya, c'est l'enfer, ni umuriro w'iteka. Gusa ariko ikintu kimwe nakubwira, wenda si kubashakanye, nigeze kujyana mu busaseredoti, mu gihe umwepiskopi muri ya nyigisho ndende ahereza umusaseredoti, aramubwira ati impumuro y'imibereho yawe igirwa neza abayoboke ba Kristo. Impumuro y'imibereho yawe igirwa neza abayoboke ba Kristo. Imibereho ye ntikazajya inukira. Iryo jambo nakomeje kugenda nditekerezaho, ndavuga nti umukirisitu, impumuro y'imibereho ikwiye kuba igwa neza abayoboke ba Kristo, niyo yaba atari abayoboke ba Kristo. Abantu bose bakubonye bakakubonamo ishusho ya Kristo. Nibaza ko hari n'indirimo nigeze mbibonamo, kuba umukirisitu ni byiza, kandi n'ubu je suis fier. N'ubundi nubwo kuba padiri, n'ubundi bisa nk'abantu baba bambwira ngo padiri, ariko n'ubundi nuko n'ubundi umuntu aba agikomeye kuri iryo hame. Umukirisitu rero impumuro yacu igirwa neza abayoboke ba Kristo n'abatari abayoboke ba Kristo, ariko impumuro y'imibereho yacu igibagwa neza. Mariyo, ikintu cyakubabaje kurusha ibindi byose igihe wari uri mu nzira y'igipadiri ni iki? Hari ibintu byambabaje byinshi, ariko sinzi ko kubitangaza, kubera ko bishobora kugira aho bihurira n'ubundi
simbizi. Ese buri umuntu ashoboye kuvuga ibyiza siho byaba ari byiza cyane? hoya ni ibintu bibi hano turi gusangira ubuzima, turi gusangira ubuzima, urumva, kandi iyo abantu basangira ubuzima basangira ibyiza n'ibibi. Ntabwo sinzi uburyo cyembajijemo, kirantunguye ariko ikintu cyambabaje cyane nuko habaho igihe ushobora kubona ku muntu ibyo utari umwitezeho, ibyo utari umwitezeho kandi bikaba atari byiza. Ushobora kubona umuntu wari witezeho kuri urabona ukuntu Yezu yavuze abantu bagiye guhinga imbuto nziza hakameramo ibikira iyo ntuza ndumva nyibuka, hakamera kwa kundi bahinga hakajya hameramo n'ibyo badakeneye, n'ibyo batari bakeneye bikimeza. Rero ushobora kuba umuntu wari umutegerejeho imbuto zimwe na zimwe nziza, wajya kubona ukabona ko harimo n'ibindi bijya gusa nk'ibyo bintu bibi bya rumamfu, barwisura rumamfu, ukabona ko harimo n'ibindi bintu utari witeze. Nicyo kintu kigeze kumbabaza, ku buryo nawe badesi ukaba wacika intege, ariko wenda kubwe Nyagasani ugakomera. Byegeze bimbabaza rero ko nigeze kubona urumamfu, ariko Nyagasani nyine afite ukuntu adukomeza. Mariyo, mfite amakuru y'uko hari umupadiri wakubiyirije ariwo ushobora kuba uri kuvuga urwo rumamfu n'ibiki byo. Ubundi ibintu byose ntabwo babitangaza, ntabwo nibaza ko ari igihe cyo kuba umuntu yavuga ibintu bitubaka. None se nimvuga ibintu bitubaka abantu barabifatiraho urugero, ahubwo ndashaka kuvuga ibintu byubaka. Kiliziya ni nziza pe, ariko nayo irimo abantu bashobora kugira intege nke rimwe na rimwe, ari nayo mpamvu tugomba kubasabira. Singera ngo rero mvuga intege nke z'abantu ngo bari zo tugenderaho. Ubwo rero tukiri aho, ushaka kubaza Kiliziya nk'umubyeyi, ngiye nyita umubyeyi wanjye, ni nk'igiki wumva washimira Kiliziya ukesha kuba uri umwana wa Kiliziya, utari gukesha ibindi byose izindi ahandi wajya, izindi institution? Iyo uvuze uti rero Kiliziya ni umubyeyi, nibaza yuko niba abantu baba bumva neza uburemere bw'iryo jambo, kuko ngenda ryumva neza, kuba naragize amahirwe yo kuvukira ku babyeyi b'abakirisitu bakambatirisha nkiri uruhinja, Kiliziya ikandera mu gihe runaka bakavuga bati uyu muntu ageze igihe cyo kuba yahabwa amasakaramentu, nkamenya gusaba penetensiya, nkamenya guhabwa Ukaristiya, igihe kikagera bakavuga bati noneho uyu muntu reka tumukomeze nawe atangire yera imbuto mu bandi, impumuro ye nayo itangirirwe neza, abayoboke ba Kirisitu nabo baze, ngahabwa isakaramentu ryo gukomezwa, ngakomeza. Mu by'ukuri Kiliziya yambereye umubyeyi kuva ndi uruhinja. Nigeze nganiriza umuntu twari turi kumwe mu modoka, arambwira ati ngewe ku cyumweru iyo ndi kumva mfite intege nke njya mu rusengero runyegereye. Ruri hafi. Ndamubwira ujya muri uzi ko uvuze gutyo nibuka, ariko leta ukomeza ngo byari ngo byo kubandwa, ngo iyo bari kubandwa ngo bahamagara nyine abantu mu muryango, ngo bikora hatabona, bacunga nyine hatabona, nta kwezi guhari, ngo hari ibintu by'imihango baza bakavuga abapfumu bagatogota ibintu by'ibigambo byinshi, ngo mwubitse inda hasi ku makoma, ngo iyo mubyutse ngo buri wese asumira uwo abonye hafi, yaba ari umukobwa wawe, kuko ntago ngo muba mwambaye ubusa, niko bambwiye. Ubwo abadukurikiye bazankosora niba nabyishe muri komite. Ibyo ngibyo rero nabyo biri muri bwa bwoko bw'ibiganiro ntagira icyo mvugaho, kuko nta bushakashatsi nabikoreye. Icyo nashaka kuvuga ibyo wari uvuze, umuntu ngo urusengero rumwegererwa, n'ibyo ngo muri iyo ntuza, muri uwo muhango nyine ngo ubonye hafi urabusomera. Nta makuru mbifite ibyo. Ni ukuvuga rero yuko nibajije niba uwo muntu yarumvise neza. Uwo muntu rero yarambwiye ngo ha abonye niho ahita ajya. Ndamubaza ntese wigeze wiga indangakwemera ya Kiliziya Gatolika? Ndetse aho ngaho indangakwemera bavuga ni iyihe?
bavuga ko bemera iki, ati ntayo nzi, ati ntayo tugira. None si iyo ugezeyo uba ugiye gukurikira iki, ati bapfa kuba bari kwigisha. Ndebaza uyu muntu ntabwo azi neza ibyo barimo, ariko nibura afite uwo muhate wo kujya gusenga. Ariko nyine ubutaha no kumenya umunsi umwe wa mugani wawe abantu basenga n'ibindi bintu bipfa kuba biri hafi, ashobora kuzabyuka akajyayo ugasanga nabyo bimurushya ahantu hatari heza. Ariko kiliziya no kuyikunda, abantu bagakurikira ibyayo bakiga neza gutyo. Mariyo, kiliziya n'umubyeyi wacu, urayishimiye ko yaguhaye amasakaramentu n'ibindi byose ari byo bikugejeje, niryo funguro rigutunga amasakaramentu. Ni nk'igiki urumva, nta muntu uri perfect hano ku isi, ni nk'igiki wayinenga, niye nama wayigira nyine kuri kote bitagenda neza? Negeze nkubwira rero ko ndakunda kuba ku ruhande rw'ibintu bitagenda, kuko iyo turi kuvuga ibintu bitagenda nta mpamvu n'imwe mba numva twabivuga, kuko ntituba tugira ngo abantu babikurikize. Cyakora wenda abantu bashobora kubihindura. Rero ikintu wenda kimwe navuga, ubaye nka Padiri Fabien Hagenimana, naramubajije ngo kuri iyo kote nyine yo kuvuga ngo yenda bitagenda, ibintu nyine abantu banenga muri Kiliziya Gatolika n'ibiki byo batumva, kuki dushyira imbaraga twinvestinga kuri ibyo bintu bitari seriye, kandi hari ibintu byinshi biza abantu bakabaye bavuga, abantu bakabikurikiza. Ngo umukristo ni gute ngo ashyira imbaraga ngo investinga mu kuzajya ngo yirirwa asobanurira ngo batemera, ugasanga ngo ari imbaraga zawe ziri. Ngewe ikintu kimwe maze kubona, wenda sinacyitegereje cyane nkirimo, ariko ubu nyiri mu nzira y'ubusaseredoti, ariko n'ubu ndacyari mu Kiliziya, hari imbaraga nyinshi zigikenewe mu iyogezabutumwa mu rubyiruko cyangwa mu bantu bakiri abajene, by'umwihariko bari gufesinga isi turi kujyamo, bijyanye n'ubumenyi bugezweho bwa artificial intelligence, nicyo abantu bose ubu bavuga. Rero hari uburyo Kiliziya ifite yigisha bujyanye na tradition. Urabizi ko Kiliziya akenshi ikintu cyitwa tradition iba igikomeyeho. Hari uburyo rero muri hakwiye kugira uburyo runaka ubutumwa bureba urubyiruko cyane cyane buzajya bukorwamo, kuko uragenda ureba ko abantu bari kugenda baducika bajya mu yandi madini, reka bari ko nabivuga, umubare munini ari urubyiruko, narwo usanga rutaragiye rugira uburyo rwigishwa neza ibijyanye n'amahame y'ukwemera Gatolika, kugira ngo babikunde kandi babikomereho. Bashobora kubyigishwa ariko bakabura bikurishwa kugira ngo bamenye agaciro kabyo. Ugasanga andi madini afite ibindi bintu biri buze kugenda bibareshyareshya, kandi natwe atari uko ibyo ngibyo twaba tutabifite. Nibaza rero yuko ako kantu nsa nk'uwakabonye, nubwo nta bitekerezo byinshi wenda nsabwe kubitangaho, ariko uburyo ubutumwa bukorwa mu rubyiruko bukwiye gushyigikirwa. Nabivuga nko ku ruhande rw'abahanzi muri rusange, dukora umuziki, tugakora ibihangano tukabishyira hanze abantu bakabireba, ariko haracyakenewemo n'izindi mbaraga zo gushyigikira abahanzi kugira ngo barusheho kwamamaza ubutumwa, bugere no ku bajene n'abajene babakunde, natwe tugira umujyo ibintu byacu bigomba kujyamo nk'urubyiruko tukabyishimira. Nibaza ko ako kantu ko nanjye narakabonye kandi kagiyemo imbaraga byaba ari byiza. Mariyo, wambwiye ko iby'igipadiri Nyagasani yaguhitiyemo kubireka akakugira muganga, ariko n'ubundi ikigaragara urabikunda, nyine ukunda Kiliziya umubyeyi wawe, n'iby'igipadiri urabikunda. Yenda ubu ngubu nta mugore ufite, niko twaganiriye kare inbox nako hirya tutari hano kuri kamera. Ubwo ari Imana ni guha umugore,
ngiye kubaza ikibazo kimeze nkaho kiri bizarre ariko ntabwo kiri bizarre cyane. Nikiba kiri bizarre nanjye nshobora kugisubiza mu buryo buri bizarre. Nkoze introduction mbi. Dis n'importe quoi. N'importe quoi. N'importe. Si numbaza n'importe quoi. Nawe mbaza ibintu biri bizarre. Ni ukuvuga Imana niguha umugore kandi na kiliziya nyine n'ubusaserdoti tukibukunda, icyo ari umugore na kiliziya icyo uzaba urukundo rwinshi ruzaba ruri hehe? Hariho umwana babajije bati tugiye ari umuneke no kuguha umunyenga ku igare urahitamo iki? Mwana arasubiza ati ariko buriya ngiye nshobora kurya umuneke nicaye ku igare ndi kurya umunyenga. None se umugore wanjye na kiliziya ko byaba bidatandukanye, buriya ntabwo nshobora gukunda umugore kandi turi muri kiliziya. Wow. Ndibaza rero yuko ibyo bintu birashoboka. Ntabwo ari ibintu nahitamo kimwe ngo ndeke ikindi. Nshobora kurya umuneke nicaye ku igare, akunda umugore wanjye ndi mu kiliziya. Aho ngaho urankomye babyita gukoma. Iyo nshinga yo gukoma ntabwo mwayize kera mu nshinga twagiye twiga muri primaire, iyo yari itaraza yo gukoma. Ni ziri kwaduka ubu ngubu, ni zateye. Mariya utugana ku musozo, gira ubutumwa ugenera, ugiye kugenera ubutumwa abantu babihaye Imana, ubugenere na kiliziya muri rusange ndetse n'abanyarwanda. Ubwo ni ibintu ugerageza bitarambiranye. Abantu bihaye Imana ndabakunda cyane, kandi nanjye mu isengesho ryanjye nubwo riba rivuganye intege nke, ariko ntabwo njya mbibagirwa. Mfite uburyo bwanjye mbasabiramo kugira ngo, kuko batariho natwe nyine nibo baba badufashe mu by'ukuri kugira ngo dukomeze iyo nzira. Turazibasabira, turabakunda, turifuza ko haboneka n'abandi benshi kandi bakurikira iyo nzira. Hanyuma rero kiliziya muri rusange ni umubyeyi wacu, turi abana bayo, kandi nibaza ko dufite imbaraga zo gukomeza kuyikorera. Abanyarwanda muri rusange nibaza ko dukwiye kwibanda ku mico myiza, yaba ari indangagaciro z'igihugu, kuko akenshi ntizikunda kunyurana n'ibyo kiliziya twigisha. Tugerageze tube, ubaye umukirisitu mwiza wabona umuturage mwiza. Abanyarwanda rero natwe tuyiteguye gukorera igihugu cyacu, kandi tunarushaho no gukunda Imana no kwikundisha abantu. Nibaza ko ibyo ngibyo bihagije, kandi nanjye ndabakunda, nkunda Imana, nkunda n'abantu, turi kumwe muri byose. Nyagasana azakomeza kutuba hafi. Murakoze. Mario, abantu baza gusubscribinga byo twabyumvise, nk'umuntu uzakenera kukugisha inama kuko uri bibliothèque, agushaka yakubona ku ye nimero? Ni 078 5 3 6 3 1. Mario urakoze cyane. Murakoze namwe, Imana ibahe umugisha.